mu gihe tugana ku musozo w'iruhuko amashuri akaba agiye gutangira turongera kwibutsa abayobozi b'inzego z'ibanze cyane cyane abo ku rwego rw'uturere abayobozi b'uturere abayobozi b'imirenge abayobozi b'utugari abayobozi b'imidugudu ndetse n'abayobozi b'amasibo kwegera no kwibutsa ababyeyi gutegura abana babo no kubashakira ibyangombwa bizabafasha gushobora kwiga neza tukaba dusaba kandi abafite abana batoya kugira ngo babandikishe mu marerero bizabafashe kuziga n'amashuri y'incuke neza twongeye tukibutsa kandi abayobozi b'ibigo by'amashuri gukomeza kwakira neza no kwandika abifuza kujya mu mashuri no gutegura neza itangira ry'amashuri mwana rero ubuzima bwawe n'ejo hawe bizashingira ku bumenyi bw'indoto zawe ndetse kandi isoko y'ubumenyi akaba ari ishuri kunda ishuri gana ishuri wige neza ushyireho umwete kandi ejo heza hawe hazashingira ku bumenyi buboneye uzabavanye mu mashuri tukatongera kandi kusaba ababyeyi ko gutegura umwana no kumutegura ejo hazaza bidashingira ku mafaranga y'ishuri gusa n'ibikoresho umuha ukwiye no kumugira inshuti ugakurikirana imyigire ye ukamenya uko yiga uko abayeho kandi ubucuti mugira nawe n'umwana wawe nibwo buzatuma ashobora kubwira amabanga y'ubuzima bwe ndetse n'ibibazo agenda ahura nabyo rimwe na rimwe bimuviramo ibyago nko gutwara inda z'indaro ku bana b'abakobwa ndetse n'ibindi bishobora kumujyana mu bibi harimo nk'ibiyobyabwenge n'ibindi mwegera abana rero mubagira inshuti babwira amabanga yabo kuko nibatayababwira bazayabwira abandi bazabagamije kubagira nabi murakoze.